Nongeye kubaha ikaze mwe bakunze Burton TV, ibyishimo, umunezero biba ari byo bibaranga. Kuri ubu ngubu tuje mu kiganiro cy'imyidagaduro, aho tubagezaho amakuru y'imyidagaduro abagezweho mu buryo butandukanye, haba hano mu Rwanda ku basitari batandukanye ndetse no hirya no hino ku isi. Kuri ubu ngubu tukaba tuje mu kiganiro cy'imyidagaduro. Inkuru nkuzaniye ni inkuru ivuga ko umuntu ukekwaho kwiba telefone ya The Ben kuri ubu ngubu yaba yatawe muri yombi, akaba arimo arabikurikiranwa. Amakuru dukura dukesha Inyarwanda ni amakuru avuga ko uwitwa Ex Dealer cyangwa se Eric Ndagijimana ariwe uri gukekwaho kuba yaribye telefone ya The Ben. Biravugwa ko uyu mugabo Ex Dealer yagiye mu Burundi, aho yari ajyanwe. Misiyo yari imujyanye ahanini kwari ukwiba telefone ya The Ben, aho ngo uwamutumye yagombaga kumuha miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Ngo icyari kigambiriwe kugira ngo iyo telefone yibwe ni ukugira ngo hakugwemo amasezerano yari mu iyo telefone, ndetse hakugwemo n'amashusho yari mu iyo telefone. Uhaye amakuru Inyarwanda yavuze ko Dealer yacunze igihe The Ben yari agiye ku rubyiniro agiye gusuhuza abafana, ubundi nawe akajya kwicara ku meza The Ben yari yicayeho. Aho ayo meza niyo yariho telefone ya The Ben. Bivugwa ko Dealer yaje arahicara, ubundi igihe yari arimo The Ben arimo arasuhuza abafana baririmbira, igihe yari agarutse aribwo The Ben, aribwo Dealer yahise nawe ahaguruka arataha, bukeye agaruka i Kigali. Uwaganiriye Inyarwanda yemeje ko uyu Dealer yatanye telefone ya The Ben. Ngo kuwa mbere tariki 2 Ukwakira 2023 byagaragaye ko telefone iri i Nyamirambo ahitwa kwa Mutwe. Uyu waganiye n'Inyarwanda yavuze ko Dealer mu ibazwa yemeye ko yicaye ku meza ya The Ben igihe yarimo aririmbira abafana. Ikindi, Dealer yemeye ko yatashye atitabiriye igitaramo nyirizina cyabaye tariki ya 1 Ukwakira 2023 muri Mosquée des Officiers. Uyu wakomeje aha amakuru Inyarwanda yasobanuye ko impamvu yavuze ko Dealer yasobanuye ko impamvu atitabiriye igitaramo nyamukuru ko ari uko yumvaga arambiwe, ubundi ashaka kwisubirira mu Rwanda. Kugeza ubu uwahaye amakuru Inyarwanda yavuze ko iyo telefone ya The Ben yo mu bwoko bwa iPhone 14 izimije, ko ariyo mpamvu itari kugaragara ahantu iherereye, bakaba bakirimo kubibaza uyu Dealer. Ariko aya makuru ni uwayahaye Inyarwanda, natwe akaba ariwe dukesha inkuru Inyarwanda. Inyarwanda ivuga ko yagerageje kuvugana na RIB kugira ngo bayibaze iby'uyu mugabo, ariko telefone yabo ikanga gucamo. Ibindi twazamenya kuri iyi nkuru twe twazabigezaho ku Rutonde TV. Ndabashishikariza gukomeza gukurikirana Urutonde TV, ibyishimo, umunezero biba ari byo bibaranga.